kinzanye injira kugikore unyishyure ngende ko byagenda kose nakubwiye ngo sindi buva aha ngaha utanyishyuye injira dukora ibyo dukora unyishyure nigende sibyo wakwihanganye ndavuze ngo simva aha umugabo hano sura mushakira iki sundi wowe ugeze mangaho si byo birakureba wowe uri nyirinzu ushinzwe kumenya uko nageze aha ngaha ariko n'ubu ufite agasuzuguro si ubwo ndakakurusha wowe ugakomanga nk'uko mwanga iwawe reba gusa urabona wowe ukuntu usa nk'amayibobo ugatinya kukinjira aha ngaha ujyanye mayibobo usa nkayo uravuze ngo ndi mayibobo usa nkayo rero muzi no kuza mukura abantu muri mudu gusa ngo nta soni ufite ese uje gusaba uje kwiba tugufashe iki muri make reka nkubwire rero sasa sibyo ndashaka umugabo wahangaha nta kiri mvugana nawe umugabo nanjye ndinyura urugo mbwira urifuza icyanga we ntawe nkuzi wamenya ute se ubundi ngiye namenywa na mayibobo mwawe ariko uracyahita mayibobo uko wigaragaje ni kure ese basi iyo utiyubashye nta n'ubwo wubaha aho ugiye ku buryo uzi ukomanga nk'umujura uhendereza nk'umujura njyewe ndi umujura urenze n'umujura ahubwo uragezwa n'icyangaha barabaye inshinzi urandebye njyewe mbonamo inshinzi uri umukobwa cyangwa indaya ibyo se birakureba utuntu tugenda tuvuga ubusa gusa nk'ibyo ngibyo birakureba uramubwiye rero sibyo ndakubwiye ngo amasegonda 2 ndashaka umugabo wahangaha umugabo nakubwiye nanjye ndinyura urugo mbwira uramushakira iki umugabo wanjye uramushakira iki naho nzi nyine nakubwiye ngo ntabwo namenwa na mayibobo mwawe ariko mana nyine ubukobwa bw'iki gihe nakubwiye ngo nakubwiye ndeka ajyayo ubundi kundurubuza ufata abantu ko wiboneye nta nubwo mujya mugira na disipurine mpanga si ko wagiye uza ari kugenda gake mu nzu yande rero umbwira kugenda gakeya mu nzu yande ariko nubwo iyi nzu igihe ni iyanjye inzu ni yawe ni iyanjye igihe nyirimo aba ari iyanjye nta nubwo uba ugomba kuza ngo unayifateho ugomba kuza ugahera hari ugategereza ko abantu bagufungura ntabwo uba ugomba kuza mwiroha mu nzu ngo ni izanyu ngo mwarazubatse ngo muze ngo muhagaze ahantu hejuru abantu bibereye mu kazi kabo ngo uze wasamye uze winjira ufata abagore b'abandi ukuntu wibone ariko mwagiye mugira na disipurine twumvikanye ko ntabwo ubw'umukobwa ushize nk'ubu ngubu ese waramfunze ariko mwagiye mwubaka inzu kuri ino nzu ntabwo ari iyawe iyi nzu ntabwo ari iyanjye ariko igihe nyikodesha aba ari iyanjye aba ari iyanjye iyi nzu ni iyanjye kubera ko nyikodesha ni ukuri mutubabarire pe ariko se oya ni ihangane ntabwo bizongera ariko nanone nawe ntukaze mu nzu z'abantu ngo ni izawe ba nyir'inzu mu gihe gutyo umuntu yibereye mu nzu yibereye ku tuntu ukaza mukungura mwinjira amezi nkurimo se ni amezi angana ihangane nge nzayakwishyura nimbona amafaranga byarire sasa hanyuma ukarasuzugwa nzayakwishyura ninkayabona kandi nabwo ubwo tuzabivuga ariko ntukajya uza wiza mwinjira mu nzu z'abantu nta n'ikinyabupfura ufata umuntu nyo wiboneye hari washyizeho ibuye nshyiraho buri munsi nta mafaranga nkuha ntabwo bivuze ngo uza winjira mu nzu uko wiboneye wibereye ku kanyama ari kukarya ukajya kubona kandi roda muhagaze umuntu agira gutya akaba yibereye ari kwigana n'umushyitsi kandi roda akaba guhagaze hejuru ibi bintu bya randi rodi bigomba gusubira ibi ni bibiri kuza umuntu yibereye
ari kumwe n'umuntu Randi Road araje, yibereye ku ifiriti Randi Road araje, ariko ubundi Randi Road ntabwo mujya murya, muhora amaso yanyu akanuye ahagaze ku bapangayi ngo muri mu kwezi kumwe. Wajya ureka kuza urebuzwa, mwagiye mu mwiyubaha koko natwe mukatwubaha. ubu se kukwiyubaha kutakugishije iyi nda yawe kave hano cyangwa nawe uve hano? Uramwirukana gute? Ibyo twavuganye ntabwo bizi. Urukana sheri wanjye gute? Ujya kuza muri iyo nzu ntabwo uzi ibyo twavuganye ngo iki? Narakubwiye ngo nta bakobwa cyangwa udukobwa nshaka amahanga. None se we wankodesheje inzu, we ko ufite umugore wankodesheje inzu se ngo njye nyireba? Yego, iyi nzu nitwe twayubatse mu mvune zacu, tumugomba kwishyiraho n'amategeko ayigenga. Tubyoroshye twe tugende tuvugane nk'abagabo. Ntacyo mvugana nawe. Ibintu arataha cyangwa ataha. Ntabwo nakihanganira umuntu watsuzwe gutya akagenda. Rero utonda ariko baburetse mu nzu yande. Rero reka nkubwire, ihangane nyine, urabona yuko nyine ndakodesha kandi sindayabona. Reka igenda tuzaduhurira ahandi. Ako sheri ku buryo wandutisha inzu yawe. None se urabizi rero nagukwiye ku muhanda kandi sinasohoka. Ihangane ugende. Twazanye umbwira ko nkunda se. Ihangane ugende, urabona yuko byajemo ibibazo. Aya ntaje rwose twahuriye ku muhanda, urumva? Genda rwose, urumva? Wigendere, tuzongera nzamuhamagara kwaje. Kama yanjye nigende. Ayawe saya. Ayo twumvikanye naje no kubona. None se icyo waje naje. Ubundi rwose icyari kikuzanye, urumva? Tuzongera tubonane. Rwose cyari kinzanye, injira tugikore unyishyure ngende. Tugikore? Oya nuse turagikora kandi nyirinza. Ntabwo mva ahangaha utanyishyuye. Uko byagenda kose ndakubwiye ngo sindi muva ahangaha utanyishyuye. Injira dukora ibyo dukora unyishyure nigende. Sibyo wakwihanganye. Ndavuze ngo simva aha. Wakwihanganye ukagenda ijya none njya amafaranga nzayaguha, ihanganye. Ibyo mukora byose murabikora mpari asoke ndeba. Ntacyo mvugana nawe. Gusa ubwo wowe nakubwiye ko nari buva ahangaha. None se genda rwose nawe ariko nawe umfatanya n'uno mugabo. Gufatanya n'uno mugabo iki? Njye narenze kandi uri haraye ko nta nubwo twari tuzi. Narenze ko hano nakubwiye ko genda rwose umva. Sindi bugenda utashyuye ahubwo ndi. Ntugumana na Randi Road n'umwe. Garukerega naho. Ariko se waretse kune ariko bingibi nibi. Sindi buva ahangaha utanyishyuye. Soka genda vanga.